السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مري حديث ومصحبة تبقنا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول إن هو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يجاق فوق كنشي دوا فوقتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة ما نياك ترغو سبقوا دوها هنكوي سبجيزة وفي الآخرة حسنة نكو مهروكو كدوهي بجيزة وقنا عذاب النار uturinde n'ibihano by'umuriro iyi duwa bamenyi nka Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di rahimahullah atubwira yuko ari duwa irimo buri kimwe cyose umuntu yashaka gusaba ibyiza byose washaka gusaba byaha ku isi ubu bisabye muri iyi duwa ibyiza byose biri ku munsi w'imperuka ubu bisabye usomye iyi duwa ndetse ubonekinze ku mana ngo ikurinde umuriro wa jahannam kuvuga uti Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana waqina azaban nar ni zikri ifite agaciro cyane mu Islam umuntu ushaka gusaba byose icyarimwe yayikoresha ndetse na mutume sallallahu alaihi wasallam yajyaga akunda gukoresha izikri bavandimwe ba Islam